bintu nta muntu urimo na muntu urimo kuko kuko mugihe none uwo muntu abo bantu abo bantu batabantu batabirekanya giriho none batabangira umuntu atakiriho ngo baza telegene ngo afite ngo umwana ngo biki nibindi ngo arije ngo n'umudamu yo babiza baza ngo yamubari rero njye kino nobwira n'abantu abo bantu ndashinira n'abantuze ya naba police yajejwe mutekano w'abaturage yego mujyi wa Kigali n'ahandi n'ahandi bagufashe neza kabisa baramfashe neza umutekano kabisa nasanze ari wose kabisa n'umusesekara nta kibazo ko je natangaye ku Rwanda wewe uratwa ko bidi kofia uri ngamafaranga menshi kagenda natuka kuri ngamafaranga nta muntu azokwegera ngo agire gute kuko aratandukanye biratandukanye n'ibindi bihugu bindi aho nagiye mbona yego u Rwanda kabisa ufite security umuteka nta muntu azokugikura ko ngufite amafaranga kibone ushingira intaye n'abantu bose kumva ntoze kiganiro abantu bose bari underway bari mu bihugu bya Amerika na za Europe nahe bazoze barakora vacation mu Rwanda abagende bakoreye ntwage iki kibazo no kuri n'amahoro n'amahoro masa ndabashimira cyane abantu baje n'umutekano kandi buga neza nk'umugabo araho yitwa Matias nagenda kandi ngarani y'intuze ya ngarani y'abaca mu mwamvu ifumbire ayitiyura ku 2000 agenda kwa 500 tukapfa gusamura ukuntu umva bwa buzima mwe buteye ubwo babubi nage no shwa kuvuka yego hanyuma ubwo kuri ambasade bakwangiye se warabiretse kamwe kabisa sangura neza bino bintu bakaza nabashinzwe n'abanyamategeko bakara ibyo bintu bakaza barabahana kuko nagari byo bino bintu nabibonye twabibonye nabi kabisa gucavuza umuntu yego murakoze nuko musiga imyanda byo ntabwo kandi rimwe na rimwe urabona ko hari n'izindi nkuru zasohotse zivuguruza zivuga ko atari byo ari gushaka ngo hiti ibintu nk'ibyo hanyuma wenda aho muri Canada muba mubona showbiz yaho imeze gute donc ibitangazamakuru byaho ngaho habi byandika cyangwa wenda ibyo kuri YouTube mubona bikora bite ubona hari miri hetandukaniro na hano hawe mu hano muri Canada wenda birabye ega hanyuma se wenda tuvuge n'urugero nta gihe na kimwe wenda muri ibyo bitangazamakuru byaho ngaho uje ubona nyine hari inkuru nk'izi zandikwa zivugwa nyine ukabona mugani bibasiye nk'umuntu umwe ukabona ewan donc hari abantu biyemeje kumwibasira rimwe hakaza ngo amajwi ibanga ngo hakaza ngo ibimenyetso bamwe bati mbifite muri telefone aho ngaho ntabwo bijya bibaho ntabwo urigera ubibona muri imyaka itanu umaze muri Canada ndabasuhuje inshuti zacu aho muherereye ku isi hose nk'ibisanzwe reka mbashimire cyane mwe mwahisemo kubana natwe cyane cyane wowe wakoze subscribe na urebye iki kiganiro Imana iguha umugisha niba bitameze neza mu buzima bibaho ko uyu munsi hari igihe biba bimeze neza jo bigahinduka bikabukundi ni bya twese muri ubu buzima tubamo niba bitameze neza rero wihangane ukomere usenge Imana yagiye igirira neza abandi nawe izakugirira neza buriya kubumva ikinyarwanda abanyarwanda baravuga ngo bucyana yandi kubizera bibiliya iravuga ngo kurira gushobora kurarira umuntu nijoro ariko bugacya mu gitondo impundu zikavuga usibye nibyo usubiza amaso inyuma uraza gusanga hari abantu benshi Imana yagiye igirira neza batabitekerezaga ko byabaho ariko kubera ko Imana ari urukundo ikabikora bikagenda neza rero nawe wizere n'ukuri niba bitameze neza Imana izabikorera kwihesha icyubahiro muri iyi minsi hari inkuru iri kugenda ivugwa ku bitangazamakuru bitandukanye hanyuma yo umupasiteri twakundaga reka tubanze twihanganisha umuryango we tubanze twihanganishe Asia madamu we wasigaye ndetse n'abana n'iyindi miryango ye ndetse natwe ubwacu kuko yari umuntu wacu kwihangane mwisi bibaho nyine Imana niko yabishimye
kandi nawe ahari aruhukire mu mahoro kandi nta gushidikanya ko Pastor Théogène Imana yamuhaye ubugingo buhoraho uko byagenda kose kurikije imirimo yakoraga mu minsi ya nyuma ubona kuko biri kose yatashye neza nk'umugeni wa Kristo ngira ngo ngiye kugerageza nkore inkuru muri iyi minsi ngiye kugerageza nsure ku rusengero rwaho Pastor yatabarutse ayobora wenda tuganire nabaho bazagira byinshi batubwira birusheho gushimangira no kwereka abantu ko uko biri kose umugeni wa Yesu cyangwa se umugeni w'Imana Imana ibimuzi ifite n'uburyo imutegura ifite n'uburyo ataha rero ku murongo wa telefone hari umugabo mugiye kumva ntabwo ari hano muri Afrika aba muri Amerika araza kubitwibwirira numwe mu bagabo baheruka ino mbere gato yuko Pastor Théogène yitaba Imana kuko nibaza ko nta cyumweru cyangwa bibiri byari bishize uyu mugabo aje hano mu Rwanda yahise amvugisha ansaba ko yanabonana na Pastor Théogène ngira ngo byose muraza kubyumva ariko by'umwihariko nawe numwe mu bantu bumvise ubuhamya bwa Pastor Théogène ngira ngo aza gusanga basa n'abahuje amateka basa nabahuje amateka kuko hari ibintu bimwe wenda ari buze kubibwirira mu byumve yagiye anyuramo mu buzima butoroshye ariko uyu munsi akaba atari muri Afrika akaba ari muri Amerika ngira ngo ni igihugu abantu benshi bifuza kugeramo hanyuma reka tubanze tumwakire namahoro Isa ya namahoro neza journaliste murakomeye turashimana ya ego hanyuma atwebwe ubu ngubu ni saa 12 z'umugoroba n'iminota mike ya mwebwe ubu ni saa ngapi tuyo hano duhite duhite saa 3 n'iminota 20 yego z'igitondo okay no byuka natwe yego ntabwo muritegura se kujya mu kazi no munsi nago apartment. Okay. Umugabo bita amasaha angahe imbere atatu urumva atabita bita umwanya gose munini tuzokoresha. Okay. Hanyuma ku bantu batakuzi reka wenda ubanze ubibwire bakumenye nari nakuvuzeho gatoya ariko kubibwira umuntu w'umugabo ntago byakunanira. Ya jewe nitwa Isa. Nkaba jewe ndangamye yugo gato ya rwaruzi muri Amerika mbwana ni Amerika nyine mu gihugu cya Canada yego ama kandi nkaba ndi umugabo nubatse okay ama yego ama kandi mu rusange nawe reka mpaga nzuze n'abanyarwanda bose yego twabanye bikomeye muri before yes eko nuko rusange ku mayaga naye darusakira naye azo numva se yitwa Munyaneza Athanase nabandi nabandi eko murakoze aho bari bakomere kabisa tusuhuze n'abarundi bumva icyo burya abarundi n'abanyarwanda twese ni kimwe ururimi ni rumwe yego n'abarundi hanyuma Isa mumaze igihe kingana gute aho ngaho muri Canada to ari mu Canada je nahaje muri naje nga muri 2019 ya eko ama hano ndamaze imyaka itanu eko muri Canada ya naje muri 2019 arunda ndamaze imyaka itanu nga eko ni byiza cyane hanyuma aho muri Canada muba muhe mugi muri Canada jemba mu mujyi wa Vancouver mujyi uhenda cyane gusa okay ni ryo siba ayo kusara kayaga hameze neza uravuze ngo ni umwe mu mujyi uhenda cyane uhenda gusa asha uri ajwa yezo ni byose ayago ako ni kwera hano heza cyane gusa abantu bakunda harakayaga rumba ni nka Afrika okay
Ya ni byiza. Hanyuma twa nagiye wenda nshyira posting inyigisho za Pastor Théogène bituma unyandikira wifuza no kumuvugisha, donc unageze muri Afrika ngira ngo turaza kubigeraho mu minsi yatambutse icyo gihe yaratitaba Imana. Ariko icyo nshaka kugarukaho cyane ni uburyo wambwiye uti Pastor Théogène hari ibintu avuga ukabona nyine natwe tubyiyumvamo dukurikije aho Imana yagiye tunyuza aho yadukuye uyu munsi bikaba bimeze gutya. Hanyuma Isa, nk'ubuhamya bwawe ubona buhuye n'ubwa Pastor Théogène uko yabivugaga ni nk'ubuhe? Yewe uhamya bwanje bwahura na Pastor Théogène ko bade buzima bwanje kuntu bwagiye butambuka, ubuzima bwanje bwarabaye bubi cyane rwose imyaka myinshi. Ubwo ndahari mu myaka mirongo nk'imyaka 20 yose. Yego. Yaheze ndi muzima buteye ubwoba ko ndibuka kuntu nagiye ncumbika iyo za Nyanza, genda ncumbika iyo za Rusatira ubitwa kurareti turima dukorera je natanguye gukora amafaranga yisuka nkorera 800 ndoga bijya ku 500 na 500 bijyana ku 700. So niko ubuzima bwari kandi bitu umuryango turi kumwe n'abana n'umudamu no kuvuga ko haraho abandi bo hageraho jewe ndibuka iyo gihe hageze nko ku minsi mikuru ya Noweli abantu bajya abantu bagenda bagura inyama bagira gute kibona ushobora kugura nk'inzingari n'umwezi 2 nkagira iki akariyo tugira ariyo tujya tukanywa amazi kugira ngo imizi itambuke. Rero aho twaravuye twajya za Kigali, yego Kigali ndagiye za Kinyinya hariya ku murenge, turabaye aho turabaye igihe gitoya mu gatuyu murenge nyeda amafaranga yo gusuma, ariko byari isirago nyine ari bibi turavayo. None turagaruka nyine muri ambasade y'abantu z'abanyamerika nyenda gusaba guhungirwa kuza ino hanze birahanka. Nongeye ndasubira inyuma subira hande za Rusatira nyine, yego ngo ndibuka neza nk'umugabo araho yitwa Matias nagenda kandi ngarani y'intuze ya ngarani y'abaca mu mwamvu ifumbire ayitiyura ku 2000 agenda kwa 500 tukapfa gusamura ukuntu umva bwa buzima mwe buteye ubwo babubi nage no shwa kuvuka. Yego. Hanyuma ubwo kuri ambasade bakwangiye se warabiretse? Ambasade goza itwa mama nkudufanga nyine two kujya gozo nyine biranga naduka subira rero bijya bintu byo yano byo mu Burundi hari ibintu byabaye yamigaragambye muri 2015 ko je nacengeye mu nkambi ngiye mu nkambi rero nacengeye amahigwe ko nacengeye muri Tanzania ngo rero kigomari yangira amahigwe rero bace bama guno buhungiro kuko zaga muri Canada yego nago nahatebye cyane gose ko nagiye nca turiyungunga ko nundi na munde na nari mfite ishyirahamwe yego yacu agenda nawe ndabungunga ndabegeranya bose ngibujya ngo 10 n'ingahe tubijyana muri UN yego anare bacha baduhanye n'ubuhungiro abo abona twara mu nkambi bose bari ngaha muri Canada na numwe yasiga bose naje ndabaza ya wow yego ya 14 yose nabivugenza ndayose ndayiza. Imana ishimwe cyane. Ubu nibaza rero wamaze kwibagirwa inzara, wibagiwe kubwirirwa ukaburara, byararangiye. So aho naho ajunaje nzo nubwo ngo nabyungu nibagiye inzara uriya ubwibagiye inzara mugabo gusa kimwe cyo cyo Imana nuko ufite ubu ndasindajya ndajya nka tugahaga abana bariga bimeze neza yego mugabo da nta muntu ukibagira ngo inzara kuko ugiye wagiye kwigeza gusohoza kibagira ni icyaro nabira nivuga ngo ntuke bagira inesi ya kera kabisa nago njora kubyibagira ariko gusa aho tugize utwashe Imana kuko nago duhangayika ngo mbega ngo inzara ngo gute ngo turashonza ngo tudugike oya meze neza ngiye tuma nagerageje yego kugira ngo ngende
ngende kuraba hari rusatira kugira ngo babone uwo ndi wo kubuzima bwahindutse yego ya naragiye yonde basura tu aye baramona baranyobego batyo ni wewe kuko rero uriya ngira na wandi bantu abantu batwumva kuzokumva zonyumva yego uriya umuntu wese ntakihe bigimana ende amateka amen yego hanyuma ubona rero buriya reka nkubaze wenda tutarakomeza ku munsi bakubwira ngo uyu munsi muraza kurira indege muve muri Afrika bari bababwiye igihugu muzajyamo birumvikana buriya wiyumvise gute uvuga uti turahagurutse ubona ugeze donc duhe nka ayo makuru kuvuhagurutse ugeze mu ndege ubonye indege ihagurutse mukuru bakimara kumbwira ngo bandanira ikete ngo we ngo aruse visa bati visa ko erije no visa je yo kutu ngo za zungu nyene uvuga ndi mintu umva nyene ngo visa na yiroze nyene birashoboka je njye mu ndeke ndavuga ati no nibikunda atandaho n'ubuzima nibereyemo toya nibishoboka cewe rero okay ndibona nagira rero twafata urugendo tuza tuzaza kigoma mbwa byari byiza ko magurutse nabonye ko nako mbere na mbere ngiye guhaguruka ndibona nabonye ko menga bya bintu birakaze yego mbonye imodoka ya UNG ya tujipe dutoya haje tubiri ni ntuze n'igipolisi harimo ntuze ya modoka z'igipolisi na polisi 12 baje kumerekeza ko bansanze ko nakorera yego kuna kwa hali jigo na kura mgo ya jitwa DRC yego na inji jugutangi wino marangiti wasafuria wino njene tanduka anye nukumbi wazo jwanya jihugu njene vjomu ngambi ugorero zomnozo kaza araje alizi zivili za yuwe ni niyo ya polisi mmoja ngwa isa mwisa ngwa liye yengo mmoja ngwa wiyo kanda soka amalero cyaje wamfunyereka kamodoka ni injyango n'umujyango wanje kari hagati ya yindi ya yuwe ni indi inyuma inyuma iyo nyene igintuze igisiri igipolisi iri imbere yego umwe ndi acana gusa n'umuze omenga omenga ngiye kuvuga omenga ni nka minisa ngiye kuvuga inama cyangwa ndatangwe kujoga ndavuga ati tukumbe bya bintu nibyo twaragiye turagenda tugeze Kigoma bagenda dukira hano mu kigo wewe uraze ko ujya twebwe bujya rubuzima bwacu buri babizi nibyo tufungura kuntu bimeze bacu bampindura bacu amasa special day ati nza ndajya nyende tanduka nibyo abandi bantu bajya bibera bura bajya rero ndo rubuzima bwatanguye guhinduka ndangura kunywa ya mazi ya kinju yandi meza yabaye ngeze rero none umunsi rero ngiye kurira intuze ya ngiye kurira indege umunsi ngiye mperekejwe n'ubundi n'abapolisi ama na yemu ngeze rero ngeze neza kuri apoti ndadaho ati mumpa amazi manini yo kunywa atamaze mburagi ati muti mumpa n'inkoko yokeje kubera ubuzima bwahindutse rero ngiye kurira indege niho nabonye ko byabintu bikaze kandi ko naciye hagati batonze umurongo ntuze abasirikare haruguru no hepfo nura ndavuga ati ibintu byahindu byo bwahindutse kabisa rero ko nabona mega ntibishoboka ariko ndayuriye naciyemo nako bikunda ndabona kabisa ndabona ko Imana yatangiye guhindura ubuzima amateka yanjye yego amarehe ndiko ndaza ngaha ndiko ngende ko ndaza nyene urazi ko munaje kuyega byinshi ngeze ngahava nguveri rero nabona atangiye gufata amadorari mu ntoke bafata amadorari yo kujya gusuma ndavuga ati ibi ni ibiki ndavuga ati karabaye kazuza bwahindutse rwose amarenda agenda nyine turagenda turazi n'ibyo ngeze ngahava twari tuzi icyo gihe twagiye tugana turasuma turatanga kujya ku nkoko kujya ku magi ku byose rero umva umuntu abazanye n'inzara hati ndara umuntu aba yazazanye karariye turagira gute ariko gihe umezi atatu atatane naje nakangwa agasupageti gatoya nyine kubera leta nyine nibyo najya ntacyo byamarira
nyine urumva ko hari guhangayika cyane ariko mwe gatatu ane cye ntinduka nace nsanga nani maze kugira ibiri jana ijana na ijana na bingahe na bitatu ijana na bitatu ijana na bitatu kandi nubune ko byigeze byabaye ijana na bitanu ibiro bibiri gusa nibyo byavuye nubu nuko samuzo jenda data cyagura shasha zindi reka reka urumva rero kandi bishimira imana gusa nayo ngo ntabigwara ngo waye ndabishimira imana rero ko uriya nayo imana itukura umuntu yego nubu nabona mfashe ijambo ni nini sori oya ntacyo bitwaye hanyuma rero uri muri Canada watubwiye ko wamaze imyaka itanu ubu waramenyereye nibaza ntabwo wamaze no kubona ibyangombwa kuko mu minsi ishize waruri nta muri Afurika yego nyamwana ifite kabisa naje nta kibazo ko nari ngaho nyine nabona amaze iminsi nike ariko nabonye u Rwanda kabisa rumeze neza cyane rwose kandi ndashimira n'abantuze ya naba polisi bajejwe umutekano w'abaturage yego mujyi wa Kigali n'ahandi n'ahandi bagufashe neza kabisa baramfashe neza umutekano kabisa nasanze ari wose kabisa musesekara nta kibazo ko je natangaye ko u Rwanda wewe uratwara covid kofia uri nk'amafaranga menshi kagenda natuga kuri amafaranga nta muntu azokwegera ngo agire gute kuko aratandukanye biratandukanye n'ibindi bihugu bindi aranagiye mbona yego u Rwanda kabisa ufite security umutekano nta muntu azokugikura kwangu ufite amafaranga cyo no ushengira intaye n'abantu bose bokumva ntoze kiganiro abantu bose bari underway bari mu bihugu bya Amerika na heza Europe na he bazoze barakora vacation mu Rwanda abagende bakoreye ntabage ikibazo no kuri n'amahoro n'amahoro masa kandi bashimira cyane abantu baje n'umutekano very soon ndagaruka wararyo mu minsi iri imbere urongera ugaruka yego kabisa ndagaruka kabisa kandi ubwo unono n'uzonyakira kuri airport niko bimeze rwose yego none hanyuma hano niyo utaye amafaranga cyangwa wenda bakakwiba nka telefone cyangwa ikindi kintu polisi ntiwamenye uburyo ikora n'ikigo cyitwa Ribu ntiwamenye uburyo babikurikirana ukajya kubona ukabona amafaranga ngira ngo mwagi hari n'inkuru nigeze gukora y'umudamu wari wataye ibihumbi nibaza ni 30 n'ibitatu by'idolari ariko barabimugarurira so rero mu Rwanda byo rwose natwe twari turashimira Imana yego n'ukuri yego jewe numva sundi mundi ya siporo yego ariko jewe nagenda 24 hours ngenda iryo juru amasaha 28 ndakumwera hariya kuri nuze ya kuri kare akabari hariya kuri mu Kiyovu ndagenda ndahanywera kugira sanga pikofi yange nk'amafaranga nta muntu n'umwe yiranyegera havugiye kuri telefone hanze hagira gute iPhone waze ko zihenda ariko nta muntu ngena nchunzwe neza kabisa umutekano ari wose ubwo abantu bakora ko kabareba kabare ngaho ko kabare kabisa akunze ko ari imbaho nabo bakobwa barundi kazi nyene ko mu Kiyovu hariya bubahwe kabisa ba sekirite barabubaho nabandi baramukije muri rusange kabisa bakomere cyane ndaryoye kuba sinari nzi ko ari uko byagenze ko wishimye kuri urwo rwego Naishi ni kabisa nikuri airport warambaje mbega byagenze gute wazengeza tijewe ni sawa kabisa eh kandi aramutse n'umugabo rawo witwa Karangwa uje Karango ga kuri airport kandi aranyakiye neza cyane gose yaramfashije kabisa yego ni umuco mwiza kandi Imana izadufasha dukomeze tugira abayobozi beza badukangurira gukora neza ni nabyo bikwiriye yego n'ukuri ngiye tumu Rwanda ndarukunda gose hanyuma isa rero hari inkuru ngira ngo twabanje kubivuganaho inkuru muri kubona nyine ku ma social media nyuma yuko Pastor Théogène yitabye Imana mwebwe wambwiye ko byaba donc byababereye nka kumiro ubundi mu byukuri nyine wenda sa n'udusobanurira muri kubibona gute no gusa nyine nuko nyine upata Théogène igihe nzangaho mu Rwanda jewe no kwa kane nuko nyine ntagize ntago cyangwa tubonane ko nayifuza ko twobonana nuko nawe bite nako
wambwira ko afite akanya gato ari mu bintu ariko arategura ariko yego nawo nyine satani nyine ta ntajya yishimira nyine ibyiza ariko nakundi kusari nani mwakire mwiro ko dashira yego nakuvuga bino bintu ngarutse kana kandi hanganije umadamu wibona wakomeze kwihangana yego ati rero ngati bino bintu rege ko ndabibona ngarije niho madamu yata bindukira ndabiraba aho nari ndi ko ndarabanye ne mvuga ati none bintu nibiki twego ndabine ko tubibona bino bintu birababaje ku muntu ntakiriho kandi akiriho ibyo bintu ntago byari bihari yego ntabyo bavuga ibyo bintu byo kumucafuza yego ku byukuri jewe kunayibonye bino bintu giye byarambabaje kiradira kugoga ibyo gita nko gushinyagura yego gushinyagura uko ibyo bintu nta muco urimo nta muco urimo kuko kuko mu gihe none uwo muntu abo bantu batabirikanya kiriho none batabangira umuntu atakiriho ngo baza teoje ngo afite ngo umwana ngo biki nibindi ngo arije ngo n'umudamu yo babizwa baze ngo yamubari rero je kino nubwira n'abantu abo bantu bakora ku social media n'ibindi n'ibindi barakwiye kuza baratanga inkuru zo zo ibintu rero mugabo namwe mu bikora ku social media mwakwiye ku mwezo kuzovugurura mukaraba yego mwese mukajya hamwe kumva umuntu atanze inkuru zitarizo mukamuza bisesangura neza bino bintu bakaza n'abashinzwe n'abanyamategeko bakara ibyo bintu bakaza barabahana kuko nagari byo bino bintu nabibonye twabibonye nabi kabisa gucavuza umuntu yego murakoze nuko umusiga imyanda byo ntabwo kandi rimwe na rimwe urabona ko hari n'izindi nkuru zasohotse zivuguruza zivuga ko atari byo ari gushaka ngo hiti ibintu nk'ibyo hanyuma wenda aho muri Canada muba mubona showbiz yaho imeze gute donc ibitangazamakuru byaho ngaho haba ibyandika cyangwa wenda ibyo kuri YouTube mubona bikora bite ubona hari mirihe tandukaniro na hano hawe mu hano muri Canada ubona birahabye ega ega abantu nkanwanye bo bironke abantu bantu urazi muzungu wewe cyane n'undi mwirabura wese bose ni kujya kwigira ku kazi kuri bibereba iba itangaza makuru batangaza makuru uyo urazi nko mwibihugu none umwe wese abagiye ku kazi undi yigire ku kazi aza yarushe aza yagize gute yego so niba none nazo batanze n'abana ba journaliste ngaha batanga inkuru zo mugabe ni byo gucavuza abantu kugira gute no ibyo wapi hano ibintu byitangaza makuru biramaze kugira ubwego bwo hejuru uko nta bintu nk'ibyo byo gushaka ama views yo kuda bacavuza abantu kandi we ngo bavuga ibitari byo ntabihari aya kana nzo kuri kitugwe ko hejuru nga kwa bana yego bya byarateye ndere yego yego makosi hanyuma se wenda tuvuge n'urugero nta gihe na kimwe wenda muri byo bitangaza makuru byaho nga uje ubona nyine hari inkuru nkizi zandikwa zivugwa nyine ukabona mugani bibasiye nk'umuntu umwe ukabona ewan donc hari abantu biyemeje kumwibasira rimwe hakaza ngo amajwi ibanga ngo hakaza ngo ibimenyetso bamwe bati mbifite muri telefone aho ngaho ntabwo bijya bibaho ntabwo urigera ubibona muri iyi myaka itanu umaze muri Canada oya kabisa oya ntabwo nigeze mbona kweri kijyo ndejo ino ubwo umuntu yobikora nk'uko ino bakadegana watramufata watramufunga iyo bintu ntabwo nagari ivyo kuko kiraza kujya nibi babyita inkuru z'ibihuwa duguca kama views urumva rero nk'abejo ntagari ivyo oya kuna gucavuza umuntu ko ngo je wese n'igituma ahubwo abantu batanga inkuru nk'izo bwo gutanga inkuru nk'izo zo gucavuza umuntu mugabe mu gihe umuntu ariho badashobora kuzana izo nkuru ahari rero bwite ibyo bintu rero ngo no kuvyamagana je na byamagana ibyo bintu byamagana rwose je no mugabe no twohura
Ndamugabe bivuze mvuga ati izo nkuru moza mutanga. Tamutanga inkuru zo bintu byo kubaka abantu, byo kwaka imitima y'abantu. Jo gira icyo bimarira abantu. Mugabe izo nkuru nk'izo zo gucavuza umuntu ntawe hari, ntaki. No. Aho ibyo kwaga ino ntawe hari byo. Wapi? Inuma umuntu waziruka mu bintu bifite ufite inyungu. Bas, mugabe ibyo nta ningo nande nani inyungu. Gusa wajyaga wica kama views uko rego nta kibazo. Mugabe rero agari byo. Hanyuma urakoze cyane kuba ku kiganiro kiziduhaye. Niki wabwira umuryango wa Pastor Théogène wasigaye bari kubona ibintu nk'ibi bikomeza kuza, mugane nk'uko wabivuze ngo no gucafuza cyangwa se no gusiga imyanda? Niki wababwira wabwira umuryango wa Pastor Théogène? Icyo no uvuga wanyana jewe cyo mwihangana mwihanganisha ukuri yumva amahoro kandi umusenzi yego ibyo bavuga byose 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 abihoze gusa kumwese ngiye umwana gusa ndatse cyo umwana kanizo mugirira neza yego ama kuno mwihanganisha kabisa uriya ura ntacyo Imana itakizi yego yego kabisa nuko novuga yego. Hanyuma reka tugushimire, Imana iguhe umugisha ku kiganiro cyiza tugiranye, kandi nibaza ko uko biri kose nkuko wabivuze uti mu Rwanda na ahantu heza, narahageze ndaryoherwa, ibintu bigenda neza, hari umutekano. Nibaza ko wenda n'ibi ngibi abo bireba inzego zibishinzwe zizagerageza wenda zikareba niba ari byo, niba atari byo, byose uko biri kose turabyizeye ko bizakemuka neza. Hanyuma reka dukomeze dushishikarize n'abantu gukomeza kuba hafi ya Asia madamu wa Pastor Théogène. Mu byukuri uretse kwirengagiza, Pastor Théogène yatanze umusanzu ukomeye, nongereho ukomeye muri sosiyete nyarwanda ndetse n'abandi bantu bari hanze, cyane cyane aho hanze. Mwebwe iyo mwamwumvaga mwumvaga bimeze gute wenda mu gihe yarakiriho? Pastor Théogène radio urabona yari umuntu atagirisha ari kandi yumva ko yari wa muntu kwera yabaye kugasima yari umuntu yari wewe naye mana yari maze ku yamugirira neza mugabo ya wa muntu adati atajya yibagira ko yigeze gusonza yari wa muntu yahura na wa muntu ya ashonje akanayoka myaku akamyaku namubwira akamwa akamwimpanuro yo kumuremesha kandi gatanu yano kuna cyo kwikura mu ikofi kumusigana kandi ko gufungura rumva ko kwa mutima wa mutima w'urukundo yifite mutima w'urukundo kandi kumva ko yogira naho yogira wait yogira naho yokura umuntu yogeza uwundi kandi ibyo yakora byose byari byiza. Urabona waje kugira nk'umuntu ishuri kugira ajyazohereze yego aheze urumva ko byari byiza, byari ibintu byiza cyane. Icyo gituma no nange no ushishikariza kubwira abantu bose baba buba hafi umuryango wiwe yego kuko buriya Pastor Théogène nawe yatambutse ariko ibyokorwa yakoze ni byiza, yasize izina ryiza mu muryango rero abantu bose barakwiye gushigikira. Wogire jana wogira ngahe ariko ujya mu muryango bakagomba wufasha ubuzima bwabo bukabandanya yego kubyo yakora ni byiza cyane rwose yego kabisa. Hanyuma Isa turagushimiye, ngira ngo wenda ubwo nugaruka mu Rwanda by'umwihariko uzatubwira wenda tunagusura tuganirize, hanyuma abantu barusheho gukomera banakubona babone ko Imana koko ihindura amateka. Ibintu byari bibi Imana igi bigira byiza, ibyaramarira igi bigira ibyishimo. Hanyuma turagushimiye cyane ku mwanya wawe uduhaye, kandi ngira ngo twari twanabivuganye umbwira ko
wumva wifuza kuba waha Pasteur Théogène wenda nk'umufuka wa sima n'ikindi kintu washobora hanyuma ibyo wabimbwiye igihe wari uri naha hanyuma n'ubundi nizere ko rero bitarangiye n'ubundi mukomeze mube hafi ya mama Pasteur Théogène mu byukuri dukomeze tumwere ku rukundo Pasteur yaritangaga Pasteur nta muntu yasubizaga inyuma mbese dukomeze tumube hafi n'icyo kintu numva navuga ego ego no kuri kandi nawe nitaje nayo sindagushimiye cyane kumenye kiganiro yego oya tuzaza kuzomuba hafi kubera ko Imana kandi idushoboza yego kandi nivyo kuko yuga ko nyashimiye abantu ishimiye abana ngo nabanyeshuri ngo no warufite 50 yarayatanze kandi abana ngo bakunda mandazi yego ya so nokuvuga rero kuko kabagato mugaba kabaka kaba kavuye ku mutima yego kandi karakura no ku mutima w'umuntu kubera ko umva wayimuhaye wakamuhaye kandi umukunda yego kuvuga rero buri aga bujya ujya mfashanye ujya gufasha umuntu wikuye ku mutima kandi si bizu ngo ni ibintu byinshi cyane kuko no gusheringa nyene n'undi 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 kandi kagira icyo bifashije ya ubana yego nibyo kabisa nirazima nirazima nuko kubaba hafi iyo ufite umutima w'urukundo wagerageza kuko nawe ntibabyoroshe yego nabonye mu mujyi wa Kigali ho n'amafaranga ufite amafaranga na nakintu ya hanyuma urakoze cyane udusuhurize n'abandi Imana iguhe umugisha nawe murakoze cyane magabo zinda ndangije nongera ndagusaba gatoya ko wumva baze nkaramuza n'abantu n'abandi bantu babiri yego kabisa nta kibazo rwose aba rero urumva ndaramutsa kandi nyene umuryango wa Pasteur Théogène ndanabihanganisha yego mama atanonya gatandamutsa n'abantu bose mu Burundi bose za Bujumbura za Kirundo na kuri mwero ko mvuka yego ama rero atandamutsa no mudaba ngawe twanda yambaje ngawe akora ngaho na urankorira kera akora ngaho mu ntunze ya mugacata yego naho nabandi twa twarabona ngaho muri Kigali wowe twa basitari bandimba ate nabandi yego ama rero murakoze mugira ibihe byiza kandi murakoze kuduha umwanya yego ama mani baheza gire cyane batatuzobandanya yego murakoze namwe yego